Wihangane tugarukeho gatoya. Yes, sir. Sibyo? Ibyo utwara. APR, amakuru ya APR urimo urakurikira muri ino minsi? Zose za ndani ngiye mba zifite. Uretse- N'abakinnyi bose ndi kuzana ndabafite. Rayon Sport yaguze umukinnyi umwe w'umudefanse. Buje. Ira- Ganiriye nabi, man. Hanyuma reka ngire icyo nkubaza. Yes, sir. APR hano. Ikipe y'amakipe yombi, yaba kuri Mbazi ndetse na Jabana. Dutangirire ku mureye wambaye jezi ya Rayon, witwa nde? Nitwa Amizero Robert. Nkaba naje gufana umurenge wa Jabana. Umurenge wa Jabana. Yego. Wegukanye igikombe. Nishimye cyane kuko dutsinze ibitego 2-0. Akase ikipe mwayirushije? Eh? Ikipe mwayirushije. Twayirushije muri attaque. Attaque? Yego. Dusobanura, utubwira nyine attaque gute? Twari dufite abataka babiri bakomeye cyane. Bihutaga cyane mu mpande. Hanyuma se icyo mbaza muri iki gihe, ubuze ati mwarushije muri attaque, waje duheraho mbere, waje utekereza iki? Naje nizeye ko igikombe turagitwara. Yego. Yego. Icyizere cyavagaye? Icyizere cyavaga hehe? Ni uko twebwe twatangiye dutsinda amakipe yose. Ariko mwaye mufite abantu bashyije mu cyiciro cya mbere baba mwayirushije. Oya, ntabo. Mwaranatiye, niyo makuru ahari. Ntabo. Bariya abantu baba mu murenge wa Baba mu murenge wa Jabana, barahatuye bose. Ayusha, ubona neza, urabizi Yego. neza? Ndabizi neza, niho mbarizwa. Hanyuma umwaka utaha se igikombe cyo muzakisubiza? Yego, n'igikombe tuzakisubiza ikindi. Reka ngaruke kuri jezi wambaye. Yego. Umeze ute muri ino minsi nyuma y'uko shampiyona irangiye? Meze neza cyane. Uraseka. Ndaseka. Ese abareye mwashakaga ibikombe Yego. biranga, ubu ngubu ntabwo wavuga yuko wenda byanze, wowe ubigereka kuri inde? Umwaka utaha bizagenda neza. Ubona ariyo mpamvu yatumye mubura igikombe? Impamvu yatumye tubura igikombe ni abasifuzi badusifuriye nabi. N'abasifuzi? Ni abasifuzi. Mwaba mufite ikipe ushaka kuba yatwara igikombe se? Twari dufite ikipe ishobora gutwara igikombe kuko twatsindiwe i Bugesera ibitego 2-1. Hanyuma ngwino tuganire nawe, witwa nde? Amazina yitwa Muhire. Muhire. Yego. Uriyumva ute se nyuma yo gutsindwa? Birumvikana ndi kwiyumva nabi, ariko n'iby'umupira bibaho. Ni iby'umupira. Yego. Ese ikipe yakurushije? Ikipe ntabwo yandushije nkuko twabibonye. Kandi watsinzwe. Nkuko twayibonye, ni amahirwe bagize, baturushije gutsinda ibitego. Twakinye baratsinda. Twasize defense, abadefanseri ntabwo bari tayari n'abataka, ntabwo twabashije kubona izamu, ariko turizera yuko ubutaha, kuko Mbazi ntabwo ari ubwa mbere igeze finali. No mu myaka ishize yageze finali. Urabona ko bizashobora ko umwaka utaha mwabasha kuba mwagira icyo mukora? Cyane rwose, icyizere kirahari. Iyo tugeze kuri finali, ubwo bigaragaza yuko n'undi mwaka tuzakora cyane kugira ngo turushe gukora ibyo twarushije gukora. Gira icyo wisabira ubuyobozi bwawe. Icyo nabasaba ni ukugira ngo begere ikipe, abakinnyi bakomeze babashyire ahantu hamwe, kuko urabona ko ari abantu bafatanyije bakina umupira mwiza, bakomeje bakabitaho igihe kinini, umwaka utaha ndakeka byazabyara umusaruro. Asante sana kabisa. Reka tugane n'aba bavandimwe ba nyuma, mujya hano hagati muze. Muze, ndakwita muze, jya hano hagati tuganire. Cyane, Ni muze. Uwo mzee wa baraza. Muze wa baraza. Niko jina langu naitwa Babaneri Baba Muzazi. Baba Muzazi. Okay. Yewe, mbere na mbere ikintu mbanza gushima, ndabanza gushima ibijyanye n'umurenge Kagame Cup. Ukuyemo FA Cup. Oya, buretse twumve. Ukuyemo FA Cup. Tugende nyine. Ndakumva. Bihera aho ngaho uko bitangiye. Ukuyemo, ndakushimira umukuru w'igihugu. Ku irushanwa ryitwa umurenge Kagame Cup. Ukuyemo FA Cup ikinwa n'amakipe 750 ku isi, umurenge Kagame Cup n'utangirwa n'amakipe menshi 416. Icyo ni igikorwa cyiza. FA Cup yo mu Bwongereza itangizwa n'amakipe menshi cyane ari muri za North Division bati. N'amakipe y'abahinzi azamo, n'abacuruzi, y'abashumba nawe azamo, ariko mu murenge Kagame Cup ni imirenge. Icyo dushimira umukuru w'igihugu, buriya hari ibintu abantu birwa bijandikamo by'umupira bidasobanutse, ariko bagiye baza bakareba mu murenge Kagame Cup niki babuzemo. Ese dukomeze aho ngaho, umaze kudushima n'ubundi, by'umwihariko twese turashimira n'ubundi nyakubahwa Perezida Paul Kagame, ariko reka tugaruke. Bafanaga iyi ekipe. Njyewe ndi Jabana, umujyi wa Kigali. Uretse ko mbona mu maso hamasa nkaho bitagenze neza kandi mwatwaye igikombe. Ebana nimefurahi kabisa. Njye ndishimye, ahubwo ni bya bindi ushobora kubona ubonye ibyishimo ukagira icyo bita emosiyo. Ufite umugore? Ebana mfite umugore n'abana. Urishimye, hanyuma agira ubutumwa bagenera. Njyewe ubutumwa nagenera umuryango, twari tubizi ko kino gikombe tuzagitwara, kuko baravuga ngo intangiriro y'uruhara ni amasoso. Umwaka ushize twarakinnye dutwara igikombe mu murenge, tutwara no mu karere no mu mujyi, ariko muri kimwe cya kabiri twahuye na skandali Cyorongi. Ikintu kinshimishije kurusha ibindi, skandali mwe mwabeye Cyorongi se ni iyihe? Duhura n'umurenge wa Kimonyi. Ubu nishimiye kuba ntwara igikombe. Nyine skandali yabaye ni iyihe? Twahuye n'umusifuzi, ibyo yadukoreye aratubamba, amaze kutubamba, ariko turavuga ngo twebwe muri Gasabo nta kujenjeka. Siroga w'akarere ka Gasabo baravuga ngo muri Gasabo nta kujenjeka, nta kujenjeka, nta kujenjeka. Ibyo mwaboneye Ishyoro byatumye mutwara igikombe, nibyo byatumye tugaruka ubu dufite imbaraga ku buryo tutazahuza, tutazongera no kwihusha igikombe. Hanyuma dusoza, mu buzima busanzwe ufana ekipe? Ubuzima bwanjye ngiye mfana Rayon Sport cyane. Hoya nta kintu, ntabwo ari uko, ntabwo byanze. Kubura ibikombe banza wumve ngo Rayon Sport yayobowe, yari iyobowe n'umuyobozi itangira witwa Retired Captain Uwayezu Jean Fidele, aza kuvamo hazaho abandi bayobozi. Muri icyo ngicyo ni ukuvuga ngo abantu baba bajemo aho ngaho nicyo bita gutangira. Ahubwo avuga ngo APR umuyobozi nawe ntiyajemo mushya. Ibya APR ibyo ntabwo nyizi, mba APR ntabwo nzi n'ibyo yakoze. Mu gihe nabuze igikombe, ariko siyo target yanjye, ahubwo uno mwaka nta gahunda ufite yo gutwara igikombe muri Rayon. Ntacyo nari mfite, kuko ntago naguze abakinnyi bo gutwara igikombe, ahubwo nzagura abakinnyi batwara ibikombe. Niki cyatumye no mwaka ubona cyabaye intandaro yo Rayon Sport buri gikombe? Football nyarwanda nababwenga abantu baje mu murenge Kagame Cup, tukishimira umurenge Kagame Cup. Ibyabaye twese twarabibonye mu Bugesera, nta n'ukeneye kongera kubisubiramo. Kimwe nuko nasabira imbabazi abafana ba Rayon Sport baba barahuwe n'umutego bagafungwa, ariko nanone nkongera nkavuga ngo byaba byiza tutongeye kubona abasifuzi nka bariya. Murakoze. Hanyuma reka tuhere kuri ngo tukugezaho n'abamarayika bose. Uriyimvute. Amakoze cyane kuva ngewe ubundi nitwa Kizero Methode. Nubwo ikipe yacu ya Mbazi itabashije gutwara igikombe, ariko by'umwihariko wabonaga ko ari ikipe ifite umupira hagati, cyangwa se nuko basatiraga vanga ikibazo cyabayemo. Wabonye ko bagitangira mu gice cya mbere ndetse no mu gice cya kabiri mu ntangiriro, ni ikipe itari ifite abasore barebare imbere. Vanga ikipe ya Jabana ifite abasore barebare muri defense, ariko Mbazi gusa ifite abasore bagufi, byatumaga santere bakataga ndetse n'imipira yo mu kirere ikipe ya Mbazi itabasha gutsinda. Ariko nuvuga ngo ikibuga tubaye dufite ikibuga cyiza nka kamera dusanzwe dukiniraho ya ikipe ya Mbazi, nuvuga ngo twari gutsinda pe. Iki kibuga cya Musanze kimeze nabi, ntago ikibuga cyiza, ntago navuga ko twarujije cyane, ahubwo ni nyine ni ibya football, ni amahirwe makeya, sibyo? Asante sana, wakoze cyane. Asante. Hanyuma yitwa wa Malaika. Yes sir. Nawe witwa Malaika? Bucura. Bayita Bucura. Munyamaro hagati neza cyane. Nta kibazo. Ibyo umuvandimwe avuze wenda sinyine kumva amazina ye cyangwa ngo yitwa nde cyabigenda gute. Aravuze ngo ikibuga ngo cya Musanze bakinaga bangana, kino kibuga cyo kubworoherane, natwe nka shampiyona natwe turahakinira. Bagize amahirwe bahakiniye izuba riva, twe tuhakinira no mu mvura tukakira ibibaye. None se ari kuvuga ngo ikibuga ngo ibiki n'ibiki, ngo iyo babahanga aho basanzwe bakinira, ibyo ngibyo nta matakira ngo yi. Ni ukuvuga ngo twebwe twaje tuje gufana umujyi wa Kigali, Kacyiru yacu, nta upfusha watabyaye. Nese mfana Jabana mani, umurenge wa Jabana ni naho mvuka, narashwanyaguje. Ariko se mwahuje gute ufana Rayon akaba afana APR? Nje banyita Bucura wa APR, ndi kumwe na Marayika. Uri kumva muvandimwe Karikeza, turakubaho nka mukuru wacu. Karike wowe kuki ujya gutara amakuru ukagera ku Bareyo, ukagera ku ba Kiyovu, ukagera ku ba APR, kuki wowe udafata amakuru y'umuntu umwe wenda ngo ufate ibikona ko aribyo bimaze iminsi bimeze neza? Nanjye ubu nibwo mbonye narindi muri kwa kundi nyine sosi yakwemishije. Barabivuze ngo ki Abareyo ngo gutya na gutya, bihanga mwihangane, babivuze mbere yanjye nka Bucuru. Jewe ndavuze ati umujyi wa Kigali tumeze neza, tuje gushwanyaguza amanota 3 turajyanye i Kigali, twishime tunezererwe. Marayika yihangane nta mutima mubi. Ntabwo nihangana mani, hano turi mu murenge Kagame Cup. Ni kwa kundi kuvuga ngo Ikipe ni ukuvuga ngo turi Abanyarwanda twese. Kagame Paul yandirimbo, hari igihe twari turi kujya twamamaza umusaza nkajya ndyama tugashiduka mu masaa 8 turi buhaguruke, ugahita wumva yandirimbo iri mu majwi ngo azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto, naho ababunze amagambo byari byabananiye, ni intumwa y'Imana asa n'uwavuye mu ijuru, yatumwe ku Banyarwanda ngo yuhagire uru Rwanda. Umurenge Kagame Cup wubahwe. Hanyuma igihe kibazo ngiye kukubaza, wihangane tugarukeho gatoya, sibyo? APR amakuru ya APR murakurikira mino minsi yose zandani ngiye mba zifite n'abakinyi bose ndi kuzana ndabafite. Rayon Sport yaguze umukinnyi umwe w'umudefanse iraganiriye nabi man. Hanyuma reka ngiye cyo nkubaza. Nta kibazo, ihangane gato. Umunyamakuru wa mbere mu gihugu ibya APR nayo bireke. Wambaye Kiyovu. Yes. Ni cyo kimwe ngiye kubaza cyonyine twagiye. Abakinnyi APR imeragura urabazi? Bose ndabazi, dufite umugande tugiye kuzana n'umunya wimukopeza. Wa nose kuki mvuze umugande? Tubwire abakinnyi APR maze kugura. Ni abakinnyi bane. Hari uwitwa Makibi. Twagiye wa mbere. Uwo bita Iraguha Haji. Umwe. N'uwo bita Sekiganda. Babiri. Uwo bita ura muri Bugingo Hakimu. Batatu. N'ura munyamara ura wo kwa ura mwataka wacu ariko kuyabye nta kibazo rikikaje kubaza uburyo APR uzamukumbura uburyo APR ura watara uburyo APR irimo iragura abakinnyi ubona irimo iragura abakinnyi mwifuza abanyamahanga turi kubishimira ariko abanyarwanda ntago turi kubishimira. Karikeza ndatangaje nka bucura, abanyarwanda ntago turi kubishimira. Ni gute ikipe izana abakinnyi badakina muri Rayon? Ngabo. Nuko ubwo twarimo dutambukana n'abakunzi bacu twibaza aho dufatira kamwe, Imana ibikoze igitangaza gikurikira iki kana. Twisanze ahantu hadasanzwe, sibwo buri umwe yicaranye niwe mu mutuzo, ni mu tubingaro burimo, maze amahumbezi y'ibiti by'inganzamarumbo bihakikije nk'uko ubibona, agafasha imitoma kwinjira neza. Tugitekereza ku cyo kunywa, twasanganyijwe ibinyobwa by'amoko atagira ingano. Bega we, tumanuye abiri rero dushaka gucinya akadiho, niko kutugeza mu kabyiniro rushobora kwitiranya na ya Las Vegas barata. Umubiri byaranze, tuti turatashye, bati mwikwigora, Aha dufite amacumbi ari ku biciro bito ugereranyije n'ubwiza bwayo. Nirinze kuvuga iby'igikoni kidasanzwe bafite kuko byatuma nongera kwirya iminwa kubera nyamacoma n'izindi zo mu ifuru utasanga ahandi. Wikwirushya na Google yibaza ngo ahangaha ni he, kuko ni kuri Banza Uruhuke Bar and Restaurant. Ni munsi y'isoko ry'i Kabuga, haruguru neza y'ishuri ryo kwa Richard. Ku bindi bisobanuro hamagara 0788 79 2688. Ye baba we, mbere y'izindi gahunda banza uruhuke.